barenge wanyu. Yeah. Turagarutse rero Latifa, tugarutse mu insanganyamatsiko ya insanganyamatsiko. Mu ijambo ry'umunsi. Yego. Umunsi ni icyo turi buganireho. Hari abayobozi n'abayoborwa. Nashyize nandika inzego. Yego. Kugira ngo muri brackets buri kugira ngo bati hari inzego runaka za mudugudu za kinizo hejuru twayo tubona zose ziri sibo gusa abizi neza nero ni hose hano ruguru ni kwa makuza ni kuri ki ubite vude nawe yageze gutya akuruka umwana w'umukobwa mu security urumva ni inzego zigeze zitandukanye yes. Urumva ubwo turabitubivuze kugira ngo nabantu baze no kuduha makuru bakomeje kugaragara bakubita bahotera benshi bakitwaza ibyo umwanya barimo icyo gihe yego titre afite harimo usanga banakoresha n'amagambo menshi yo kwiga atari meza yo kubyigamba Turahera he turahera kumu muri Gatsata ubwo ni muri Gasabo ni mu kare ka Gasabo Yego ho bita mu marembo aho umugabo witwa Gaspar wahoze ari umunyerondo Yego ashinjwa kuko niko bavuga ariko ngo akubita umugore we Okay arashinjwa gukubita no gukomeretsa ariko muri rusange ngiye kubera ko ntakora mu nzego z'ubutabera yakubita umugore we aranamukomeretsa ibivuga ko yanamukuye amenyo abiri Gaspar bagira gutya barega Gaspar ati ngewe nziranye n'abanyerondo nta numwe wankoraho. Ameze nk'uyu ngo tubaze gusoma mu kanya. Ameze nk'umwote nta wankoraho. Yego. Gaspar bako yirukanwe mu mwuga kubera imyitwarire itari myiza imyizimurangaho. Ngira ngo rero abaturanyi barabyemeza nta kindi twakoretse kubanza tukamvisha ino nkuru kuko ni ivuga byinshi. Turagaruka turi nanone n'ibyo umusanzu uko byifashe. Ngewe ikibazo cyanjye na mudugudu arakizi. Nuya no mu marembo. Mudugudu wa marembo. Kuki ubona impamvu ikibazo cyawe kidakemuka cyangwa ngo uyu mugabo wawe yafatwa akurikiranwe iki cyaha n'ukubera iki? Gasipani ngo nuko yakoreye umurenge. Urumva ari inyera gutabara ngo niyo mpamvu ngo ngewe ngazamfata nganige ngo ngewe ngo ni icyaha cyanjye ngo kizimizwe. Isambere ni minota 35 z'ijoro ndi mu mudugudu wa Marembo mu kagari ka Nyamugari akaba ari mu murenge wa Gatsata aho mu mujyi wa Kigali akaba ari mu gace kazwi nka Kanyonyombo. Amarira ni yose kuri Nyirahakuzimana Stefania. Ngame amaze gukukura. Oya ni ngo uri kubikoze ibingira. Ese impamvu adafatwa ngo afungwe ni ukubera iki? Ni uko ngakorera leta. Leta ikorera iki? Ngo ni inyeragutabara ngo afite ngo umudamu ngo w'inyeragutabara ngo ukora kuri ribu ngo niyo mpamvu ngo ngewe ngo nzicwa mw'iradiyo. Niko yakubwiye se? Uvuga ko akubitwa n'umugabo we witwa Gaspar akaba yarahoze ari umunyerondo kubera imyitwarire mibi akaza gusezererwa muri iyi mirimo yari afite y'irondo ry'umwuga muri uyu murenge wa Gatsata kuri ubu ngubu akaba asigaye ari umunyonzi avuga ko adahwema gukubitwa n'uyu mugabo bamaranye igihe kingana n'amezi 9 ngo ndetse n'ubuyobozi yabugaragarije kino kibazo ngo ariko agakingirwa ikibaba ikibazo ngewe hangamezi mamaze Gaspar arandenganya buri munsi nje gukorikira kana nje gukorikira kana higa amafaranga kugira ngo tube twarye Gaspar kandenganya akankubita none anga bigenze bite bwo nje araje asanga ndyamye ngo nyinze ngo ntinze gukingura ninze gukingura atangira nkubita aribwa nkumerekeje agira ngo nkubite ngumenga nkuririndi ryinyo abukwe ni ryinyo isizi ubona zikuna rigenjeje ikibazo cyawe wakibwiye abahe bayobozi ngewe ikibazo cyanjye na mudugudu arakizi mama Jimmy nkwaribira kamfite abana banjye babiri namushatse urumva nawe yari afite abana pe ngira ngo azamuzama ariko ntabwo nari nzi ko azahora ndi yaguru nguku urasaba iki kuri ubu mwarasezeranye se ntabwo nigeze nsezerana nawe ngafite se wa bantu haruguru ngo niwe ngo agenda ngakarya ngewe imana nimbabarire urumva Gaspar agende urumva utwange ansanganye nta kintu yazanye mu rugo urumva ibyo aba yarazanye mu rugo urumva nta kintu yigeze asana hangana n'abantu bari urumva nawe hari yavuga ko nta kintu yigeze azana aho kugira ngo ajye amora ni gukunguka agira aho yongera ngo usibye kuba Nyirahakuzimana avuga ibijyanye n'akarengane akorerwa n'uyu mugabo n'abaturanyi be barabishimangira ngo dore ko badashobora no kujya kumumukiza ngo bitewe n'uko nabo yahita bica ubundi umugabo araza bagira mu nzu twumva umugore araboroga
waramunize waranyishe ubwo byagezaho bigira hanze birasakuza haza imozo y'umudugudu habanje kuje abanyirondo bagenzi be kigeye aragikora agikora irondo baramwiyamabwa bamuhara muri kanyu ati uzongera Gaspar n'uko dukora uzongera guteza umutekano mu cyari weho ucunga bizakubira bibi hashize iminsi ibiri gusa arongera akubita umugore none haza umuzo w'umudugudu yaramwicaje ahangaha aramwigisha aramuhugura aramwiyama ati uko ushinzwe umutekano akaba ari uhungabanya baturanye uhora bumva izo nduru za buri munsi mubangamira umva ati utayisoni asa n'usaba imbabazi avuga ko atazongera ariko hashize umunsi umwe gusa twumva yongeye amukubise wakavuga yuko ngo nta kuri we ntacyo avuze ngo kumukubita nta ngo nta n'uwamufata tukibaza icyo kintu impamvu avuga ngo ntiyafatwa kigatiyubira kuko ntabwo yigeze tuza kumukubita ko aje mu kanya yinjira mu kubita urugi ngo yatinze gukingura arakubita rukagwa imbere ubwo nari ntetse hano mu kanya gato numva umudamu arareza ati unkuye iryinyo ati ntwariye telefone ati uranize mba ndasohotse mpagara ahangaha umugabo ahunga agenda umugore yamufata impa telefone ndakubita agakubita hasi amukubise hano kuva mu muryango hano isheshatu amutera akubita hasi ndamubwira nese Gaspari kumva twite inda yawe uramuhora ikiboko hari umuntu uri kubita umugore ngira ngo ibyo murabibonye nabibonye no mu makuru ku munsi w'ejo reka tugane noneho ni Musanze ikifu w'akagari n'umurenge bakurikiye nko gukubita abaturage bakurikiye nko gukubita abaturage bataye muri yombi nyuma y'uko amashusho nk'ayangaya atangiye kugaragara ku mbuga nkoranyambaga umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kabeza Tuyisabimana Jean Leonidas n'uw'umurenge wa Cyuve mu karere ka Musanze Sebashotsi Gasasira Jean Paul ndetse na Nsabimana na Kretina abayingoma sivi bashinzwe umutekano kuri urwo Rwanda so bataye muri yombi bakurikiye gukubita abaturage urwego rw'ubugenzacyari rwatangaje kwa bose bakurikiye icya cyo gukubita no gukomeretsa Dushime na Nyirangaruye Libi binyuze ku rukuta rwa Twitter yatangaje ko bafungiye kuri sitasiyo ya Libu ya Muhoza mu gihe hakorwa dosiye kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha aba bayobozi bakekwa ko bakubise ntabwo bakekwa bakubise abaturage biragaragara barabikoze ku itariki 16 Gicurasi nyuma y'uko Daso yasabye Dushime wakubiswe kuva kwa Centre kazwi nko ku ngagi akamubwira ko hari umuntu hategereje bagiye kumufata ngo amwishyure ngo abaturage babonye biba bakanafata amashusho y'icyo gikorwa avuga ko Dushime yakubitiwe mu rugo ndetse na mushiki we yajya kumukiza nawe agakubitwa kugeza aho babiviremo kujyanwa mu bitaro Nsabimana Jean yavuze ko ngo yavuze ati nari ndi kumwe na Dushime dutegereje umuntu wari uri ugiye kutwishyura ko twari twaramukoreye Daso dusaba kuvaho tumusobanurira icyo dutegereje ahita abwira abacunga umutekano ngo bafate Dushime ngo aramusuzuguye kuko ari we wamusubije yirukiye iwabo bamusanga baramukurubona banasenya ibikingi by'amarembo y'iwabo mujyana kumukubitira kuri kaburimbo na mushiki wari umutabaye baramukubita baranamukomeretsa baravunika mubanga uriya mukobwa mubona yaje gutabara musaza we yaje gutabara musaza we musaza ngo babe bamuvanye mu rugo bagenda bamukurubana bamukuye ku muhanda bamusanze mu rugo baramuzana bamukuye ngo yasuzuguye umuyobozi kuko yavuga ngo hari umuntu bategereje Dushime mushiki rero bajyanywe rero mu bitaro bava amaraso mazuru no mu kanwa kugeza ubu bakubiswe mu bitaro bikuru bya Ruhengeri aho barimo kwitabwaho n'abaganga naho Libu yo yongeye kwibutsa ko gukubita no gukomeretsa ari icyaha gihanwa n'ingingo y'121 y'itegeko ryo kuwa 30 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo y'121 ari mwiteganya ko umuntu wese ubishaka akomeretsa undi amukubita cyangwa amusagarira ku buryo bwa kiboko bibabaje abakoze icyaha bihanirwe n'urukiko ajwe igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 nihaza amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 500,000 atanarenze miliyoni icyo cyaha iyo cyakora umwana umubyeyi ubashyingiranywe cyangwa umuntu udashoboye kwitabara kubera imiterere y'umubiri we cyangwa umubwenge ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 8 nihaza amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe cyangwa murabibona igikorwa kigayitse cyane cyabaye mu karere kibi reka nkubwire ejo twavugaga Musanze abantu bagiye ngo gusenga 20 na bangahe tuvuga ati Musanze arimo itumye agaragara neza ariko ibi ni ibikorwa
by'ubunyamaswa ni ibikorwa by'ubunyamaswa ni ibikorwa bigayitse ukabikora wambaye umwambaro w'akazi ukabikora uri mu ruhame ahantu aho cyagaragara ibaza umuntu ngungu yagusanze anatagaragara ikintu yagukorera muhuye nko muri kwe saa 12 saa moya urumva uyu nago yakurebera izuba ngiye ku bwanjye mba numva ko iki umuntu ukozirwa nk'iki nk'uyu mugabo uyu uyu simamya ko urebe rene zoominga wa nukuvuga ngo gukubita umukobwa gutya mu muhanda ukamukoza isoni urumva nawo nago ngiye nakomera kongera kwambara mwambara w'akazi nago uhagarika bikagira inzira ibi ni ibiki mwabanyarwanda ibi hani mu Rwanda hani mu Rwanda ko ubu koko kwari mu Rwanda ho tugeze muri 2022 mu kwezi kwa gatanu gahubwo nuko garagaza gucirika kabisa ngira ngo nibyo ngibyo nibyo ngibyo abantu telefone zacu ni 086 6 6 8 5 0 3 ushobora kohereza ubutumwa ushobora no guhamagara ushobora no kuduha amakuru uyu nguyu nawe icyo atubwira BTN allo oui mwaramutse neza Urinde uherereye he? Yego rwavu mwaramutse mute. Kola la. Yaragiye kurasa ku ntego bigenze bite gusa tunasuhuza Manuel uherereye Rubavu nawe twibaza waramutse Manuel aho ngaho bimeze bite kanongere numve ko umuvandimwe agarutse kugira ngo adusangize igitekerezo allo mwaramutse ibi ntumbonye kabisa ngenda reba nkasanga iyi leta muri iyi leta ntibitari bikwiye kubaho Yego kandi no hirya mu byaro hirya no hino ibi bintu ntimugire ngo byaracitse iyi covid itumye hari abayobozi bagenda bakubita abaturage yego arenganwa abandi bari mu kuri ni ibintu bitoroshye yego icyifuzo cyanjye ngire nyine ni uretse ko mbona byanakozwe biri gukora akazi kayo njye icyifuzo cyanjye ni ngo bari abantu badakwiye kuzongera kwambara uriya exactly nibyo murakoze cyane gusa no hirya no hino mu byaro niho nakunze kubibona hari abayobozi bakubita abaturage ku rwego ruri hejuru ni ibintu tugomba kwamagana ndetse namwe dusaba abaturage niba bibaye mugerageze mutange mubivuge murenganurwe yego hari igihe bitamenyekana hari igihe tutabimenya rwose ko ibintu nk'ibyo bihari birahari birahari cyane ugasanga ukubise umuntu ugasanga ni umwe mu muyobozi rwose uzi ubwenge yego n'umusirimu ukubise umuturage akamukomeretsa ibibazo cyangwa akamukubita imigeri ntamukomeretsa ariko akamukubita imigeri akagenda akabirwara igihe kirekire yego murakoze cyane urumva rero yego igihano kirahari kigenwa n'amategeko yego nibyo ariko umuntu nk'uyu nongiye kumubona mu nzira nzi ibintu yamuri umuyobozi tubanze tumenye umuntu aba yabugiyemo azishingano exactly hari ikintu bavugaga ikintu cy'ambere ni ukurengera abaturage nubanga iri umuyobozi umeze nk'uri umukozi wabo yego umukozi wabo ugomba gukora ubungabunga ubuzima bwabo yego ikintu cy'ambere kiba kigambiriwe ni ugukora ibibateza imbere ndetse no kubafasha kugira ngo abandi bashaka kubirengaho batagira ikibahungabanya n'ubu umutekano w'ibyo bintu byose biriya ntabwo birimo rwose nk'uko nawe iyo yakoze amakosa abamukuriye twize kukiganiraho byaragaragaye hano za Kimisagara bigaragara ahantu hagiye hatandukanye batari umuyobozi ukubita rwose ari umuyobozi wavuye muri Muhima yavuye muri Muhima ya Kimisagara kuko kubise umurenge umwe baramwimura kamujyana none bavuga bati yaragiye dukora umunsi mukuru twakoze pati ibaze no kuri kwemana byose ntabwo bikuye twumva ko biba byoroshye kandi nta nubwo binemewe yuko umuyobozi nk'uyu yagera gute yakora ikosa nka ririya BTN allo oui Allô. Oui. Iberi gabanya volume ya télévision yawe. Yego. Yego.
Uri Musanze? Yego. Mhm. Waba warabashije kubarura aho kira gikorwa cyabereye? Uri Musanze? Anashaka kugira kuri Yego. Iwanyu byari bisanzwe bibara abayobozi basanzwe bitwara kuri yase. Urakoze cyane ngira ngo hano ubutumwa butumwa bati ibintu bimaze kurambira nabyo kwihanira abaturage njyewe nanahungabanye kubona uriya mumama akubitwa n'abagabo batatu bakuze kuriya harimo n'abadaso ari nabo bagacunze umutekano w'abaturage nibo babahutaza ati nabanje kwikanga ngira ngo si no mu Rwanda harani mu Rwanda mu Rwanda wa muntu we yati atisha birambabaje nge sinari nzi ko igitsina gore gikubitwa abo bantu bagomba guhanwa byimbitse atinda bemera cyane ngira ngo hari numu hari umurwamagana turabyibuka neza ubwo mu bihe bya mituweli umuntu yito yakubita abantu bakuru munsi birengera kubi umukecuru aravuga ati uriya mubyaye gatatu cyangwa kane none reba ni we wanyicaje hasafa mu birenge ngira ngo ni ibintu bidakwiye ni uvuga ngo icyambere ni ukwanduza isura mbi imiyoborere y'u Rwanda muri rusange. Allo Bitienne. Allo. Oui. Mwaramutse neza. Witwa nduherereye Yego Frodoari. Mu karere ka Rutshiro. Yego. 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 Cyane. Yego. Yego. Urakoze cyane Frodoa. Urakoze cyane. Ngira ngo uyu nawe aragira ati bakanirwa urwakwiye nta bayobozi bo guhotera abaturage bakabakubita bigeze hariya babikoraga nta n'icyo bikanga abari mu gihugu kitagira amategeko. Ni ukuri kw'Imana. Urafata ugukubita umuntu. Ngira ngo ikintu dukeneye dushyireho kampeni yo kwamagana ibintu nk'ibi ngibi yo kurwanya ibintu aha niho hagaragaye byo gutanga amakuru ahantu hose hagaragaye umuyobozi akubita umuturage ibyo bintu tubigira ibyacu tubyamagane dutanga amakuru mwebwe muduha amakuru abo bantu bose buri muntu azakare meruka bano bantu badaso bajya mu mahugurwa bakagenda bakabahugura bagira nuza mu gitondo bamategeko bagenda wabonyemo hari umwe utari wambaye utambaye imyenda ati mu gutangira video tukagira ngo ari gukiza byarangiye arimo aragenda asunikira arimo aragana no kuri wa munyantege nkeya kubura dukurikirana umukobwa yamukubise inkoni nk'eshatu nziza rwose yakubise yihanukire n'umujinya mwinshi atitaye ngo ari gukubita hehe wabonye umudaso wakubitaga icyo atitaye ikindi kintu ndashaka kumenya biriya bintu polisi iyo ifashe umuntu utambaye agapfukamunwa
mwigeze mubona inamurya n'urwara ikintu cyose umuntu yakora hano mu Rwanda nakubwiye twagiye tubona abihanira ntago bikwiye yuko kwihanira ntabwo ikintu cyose umuntu yakora twigeze kubigarukaho turavuga tuti ni kuki impamvu cy'umuntu wakoze akantu gatoya ari ushaka gukubitwa bigeze agapfa bigezemo n'urupfu yego hanyuma babandi birwara twahereye kubanyereza imitungo kubagira bate abaciye muri banki zanyu ibyo bintu byose kuki bo usanga aribo imanza zabo ziba uburyo bw'icyubahiro acukuye inzu yose n'ubujura agiye kwiba baramukubisa arapfa umugabo nawe agiye mu rutoki ibitoki asanga abarinda umurima baramukubisa arapfa rubavu nanone bamufatanye igitoki baramukubise arapfa uyu ahagaze ku muhanda arindiriye umuntu yarapfiriye muri kaburimbo hagati mwabibonye umushiki waje gutabara barakubise nawe barajyana nkeka ko aribwo buryo bwashobokaga ngo gukemura kiriya kibazo ngira ngo ubwo tubijyane neho n'ibi by'inyanza aho umusore ukeka w'ubujura yakubiswe bimuviramo ubujura ejo twabugarutseho turabwamagana turabwamagana twivuye inyuma ariko se nanone baturage twabwamagana abantu barimo baraza gute barimo barihanira ngo ni umusore witwa Sebuhutu uri imyaka 35 y'amavuko mu murenge wa Muyira mu kare ka Nyanza yakubiswe n'abaturage arapfa ubwo bamusangaga mu nzu yamaze kwitobora agiye kwibihene mu ijoro ryakeye byabaye rero hagati ya saa sita na saa saba z'ijoro ntirishyira ku wa kane tariki 14 Gicurasi mudugudu wa Gatare hanyuma amakuru avuga yuko uwo musore witwa Sebuhutu ndaga guhimba kagofero bamusanze yamaze gutobora inzu y'umukecuru witwa Nyirabukara Ephrasie y'imyaka 48 y'amavuka kuyoba nabo ntampuye bagira umunyamabanga nshinga ku rwego rw'umurenge wa Muyira Murenzi Valence yemeje ayo makuru avuga ko bakimara kuba bahise bahagera bari kumwe n'inzego z'umutekano usanga ko se buturi yamaze gushiramo umwuka sobanura ko amakuru yaba ibanze yavuye mu perezida bakoze agaragaza ko uwo musore yari yamaze gutobora inzu yinjiye ahaba ihene atumuze ukuru umukecuru niwe wamwumvise avuze induru atabaza abaturage n'irondo avuga ko bamutoboreye inzu irondo ryaraho hafi riratabara ndetse n'abaturage benshi undi yumvise induru yasohotse arirukanka ko yari yaciye umwenge munini cyane abaturage rero bamwirukankanye baramukubita arapfa benzaba ko umusore yari asanzwe aba murenge wa Kigoma ubu baramwishyura birarangira nuvuga ngo ikintu cya mbere kwihanira uretse kuba bishobora kukuvira baravuga ati ushobora gukubita umuntu uratifa ushobora gukubita n'urushye rimwe gahita yo nkahita birangira asangarirwa naburaga ngo wenda hari ibindi byendaga kumudurana ariko wowe ni wowe ni wowe rupfu rwanjye ikimenyetso nsigaje uwo njyaho akangwa nkaba ari we nzabazwa ari nyamara kandi ubwo wowe ubarwaho icyaha cyo kwica cyane rwose wikizere ukize ubuzima bwawe mu kaga dusaba abaturage gukurikiza amabwiriza ariko dusabe twihanangiriza inzego nyabuna nyabuna kwihanira ntabwo byemewe iri tegeko nta na hamwe ryemewe yuko umuyobozi afashe umwana w'umukobwa kuriya nureba n'umuntu utarimo urakurwa iyo inzego z'umutekano iyo umuntu ashatse kuzirwanya hari uburyo bukoreshwa iyo umuntu ashatse kuzirwanya hari uburyo bukoreshwa cyane cyane bigiye bigaragara abantu binjana za magendu bagashaka ngo kwiruka cyangwa agashaka ukabona kuyemo nk'icyuma ashatse gukubita kandi dusanga n'abafite imbunda agenda n'abafite intwaro ibyo twagiye tubibona aho ngaho bari mu buryo bwo kwita iyo ni iyindi kesi ariko hariya mu muhanda umuntu yambaye kamambiri yambaye ijipo ntabasha no kwirukanka abantu batatu bane batanu muri abo bantu hari n'ibiba abantu babimenye wenda bari abagize amahirwe abantu bakabafata amashusho hari ku manywa y'ihangu hari ku manywa y'ihangu twoje ubutumwa ati umuntu arakubitwa umunsi ku munsi ubundi uyu nawe yabinyandi cyangwa ati Sharati Fana Karera ati mwe mujye mubyihorera ngiye umugabo wanjye arankubita nagira ngo ndavuza akambwira ngo yangura anyamara kungura akangura n'imbwa z'abapolisi hatubanza nari iba yiharuzwa kuko niyo reka nkwereke ikintu tuzagarukaho none wo buta icyumweru gitaha abagabo ihoterwa mu ngo nuvuga ngo abagabo bakubita abagore babo abagore kubita abagabo babo niba bahari ngo tuzabe barahari ngo niba ubazi nyine uzatangira amakuru reka nyire rero mu butumwa nihuta ati nitwa Gervais abayobozi bagiye bahanirwa mu ruhame kuko nabo baba babikoreye hehe mu ruhame bakubitwa se nabo sinzi uko bazabahana gusa uriya mugabo nanjye mfite uburenganzira hari ikintu nakora abantu bose bareba ati ni ukuri biteye agahinda nakubeshye ati hariya mpageze uriya muntu ahohoterwa natabara pe ati ni ubunyamaswa ati ubunyarwanda ntabwo
turi hari ahantu ati ndarakaye kuri byameze kuri nkaza nkajyamo ngiye nko gukiza nange giti cyambo niwe baheraho urabita bamureka bagatabaza kuri wowe cyambo ni naho babite niyo mpamvu abaturage bashungera kuri uyu muntu ari gukubitwa sibyo ntabwo byagakwiye ntabwo byakwiye ko abaturage abantu bashungera umuntu ari gukubitwa ariko urajya gukiza nawe ukaba victim yego icyo kibazo abaturage bose bagaruka bavuga ati hari avuga ati ushobora kubona umuyobozi ari gukubita umuntu ukinjira ugiye gukiza ubona abantu bafite burya ari abaturage babiri nyiratse kurwana undi muntu yanze ni abantu bane bahagaze hejuru y'umuntu umwe batatu bambaye imyenda y'akazi undi afite inkoni kare niyo wagira gute hariya umwenda umuntu yavuga kuki batataba ariko watabaye bwa mbere no wafashe iriya video kugira ngo bajye hanze nibwo bushobora niwe yatabaye rega musaza we nawe yaratabaye ngira ngo uyati mwaramutse ati uwo mukobwa bamukojeje isoni ariko bagomba guhanwa uyitwa Fani ati mwaramutse ni Patrick hato hano kimisagara abanyerondo bakubita abantu umunsi ku wundi uyati mwaramutse uriya si umuyobozi ni umutegetsi kandi mu Rwanda ati mu Rwanda nta bategetsi bahari atabayobozi nibo bakora ati ibyo nibyo mubonye icyabereka rubavu mu mugi ati banyita Bosco police na daso ntibatinya n'umukecuru barahuranya ati bonjour banyamakuru dukunda ati n'ukuri biriya bikorwa byo guhohotera abaturage bikwiye kurwanya pe atari ko okay iyi message igiye ni ya Trezoro ningiye okay yati bonjour ati bonjour nitwa André Merere igikondo mu byukuri abayobozi bitwara nabi cyane saho honyine ati ndumva bajya banakurikiranwaho icyaha cyo kwangisha ubutegetsi buriho abaturage ndetse no kuvutsa umudendezo w'igihugu ati please ibi bintu dukeneye kumva icyo perezida wacu abivugaho kandi aduhumurize kuko twese abanyagihugu twababaye yego ni ngira ngo ikintu twashima inzego z'umutekano lib rwego rw'ubugenzi cyane ndetse na polisi bari abantu babashe ko bafatwa batabwa muri yombi bari gukurikiranwa aho bari gukorerwa idosiye kujya ngo bakurikira se yabo ndumva cyangwa kujya kuyandikamo nanjye kandi kandi okay ati nitwa Theogene kandi kayonza ati nibyumvikana uburyo umudamu kubitwa n'inzego z'ubuyobozi gusa uriya mudamu ni inzira karengane uwanyereka abo badaso ati mfite icyo nabibariza yati mwaramutse neza ati twe ati natwe byatubayeho mu murenge wa Shyara mu karere ka Bugesera gitifu w'umurenge na daso barazaga bakadusanga mu rugo bakadukubita bakatujyana ku muhanda bakaduca amafaranga ati ubwo sakarengane yati bakoze igikorwa cy'ubunyamaswa atahubwo bazaburanishwe mu ruhame ati biriya ni ugusebya igihugu rwose yati mwaramutse BTN harabatabonye atako ka video mukadusubizeho turabakunda cyane dufite umwanya Irene na gashyireho mu gihe Irene dusubirizeho iyo video ngiri gusoma ubutumwa uyati birababaje kubona umuturage ahutazwa n'inzego z'umutekano ati bariya badaso na gitifu ni bahanwe by'intangarugero kuko ni igikorwa kigayitse bakoze yari Clemence ikabacuzi ati ndabakunda cyane yanabigira binini ego kugira ngo barebe neza uyati mwaramutse ni Iberi ati ngiye byari byanangaje ati byari byanangaje ko nibaza niba ari mu Rwanda ati gukubita umuturage kuri muturage mu gihe cyo guhangana na COVID-19 ati nubwo ari igihe cyo guhangana n'aba baturage icyo mbonye nuko ati n'udupfukamunwa bari bambaye natwe ntatwo bari bambaye ati nacyo bazakirebe bikosore ariko we atuye umwe muri sinzi ubonye uyatiye baba we atuye n'ubunyamaswa uyati ndanenga daso muri rusange nanjye kuru ati hari wari ugiye kunkubita hano induba nirwanyeho banyambika ipingu uti biye duhuye andeba nabi cyane ariko ateko yaranyishe akageze gato sibwo kagaragara nibwo kagaragara neza uyuti ni Celine ati ndababaye pe daso tayihane cyane uyati mwaramutse nitwa Bigirimana Emmanuel ndi Rusizi ati ntabwo narinzi ko mu gihugu cy'u Rwanda hakiri abantu nk'abariya nk'abayobozi ati nk'abariya bafata umwari w'umukobwa
mu muhanda kandi ati ati nukuri muzabahane bibabera intangarugero n'abandi badaso bose yati mwaramutse kwihanira sibyo ati turabyemera ariko kwicira umujura mu cyuho ati mbona nta kosa ririmo kuko nawe gufashe ntiyagusiga uyu ntago ari umujura w'inyanza ntago bamufatiwe nibango baramufasha ariruka ariko ntago bire kumwica umujura uramufata uramufata umujura ukamushyikiriza inzego zibishinzwe ahubwo na none umuntu yagaye abayobozi afatwa umujura bamujyana ejo ukongera ukabona uragarutse mu baturage kuko bikunda kubaho abajura benshi bakunda no hari n'abantu bajya bategeka abantu wagira ngo bagire imiti yego uyu munsi uramutangayiriye ku murenge ejo mugahura n'umugoro kandi yakurebye ijisho mutanze amakuru okay uya ati atumva usibye RDF abandi bayobozi wagira ngo bahawe uburenganzira ati ati natwe gitifu araduhondagura ikazi ntago yambiye ntago yambiye abantu baduha amakuru turwaye ibi ati mwaramutse natwe hano mu murenge wa Ndengo mu karere ka Kayonza mu kagari ka Gisangano hari abanye rondo ati bumwuga birirwa bo kubita abantu mutuvuganire ati baturembeje murakoze iyanyuma yati daso zikanirwe uruzikwiye mu ruhame yego rwo kurwanya iki kintu ngiye by'umwihariko umuntu waba afite amakuru umva yahantu biba ngiye anyure ku mbuga nkoranyambaga zanjye yandike hari kare kayihura yajya kuri Facebook yajya kuri Twitter yajya kuri yandike mu kare kayihura anyandikire inbox hanyuma tuvugane ikintu tukirwanye ku buryo bw'indengakamere kuko ibi bintu bifata hari umuntu bivuze avuga ati ibi byangiza isura y'igihugu ni uvuga ngo ibi bintu nasanze no gukora umuyobozi yakubise umuntu umwe mukamureka jaka kubita ubundi ubwo murabimenyera niyo bamwimuye aragendaga kubita ahasanze kandi ibi bintu wamugani barimo umunsi His Excellency yagize ikintu avuga kuri bino bintu bazahura n'ingaruka zikomeye cyane. Ubu ingaruka nizere ko nubwo ngo inzego zibishinzwe zirindira ko president agira icyo abivuga. Batangire bagize. Nabo twose yagiye. Niyo mpamvu hariho inzego zibashinzwe abangaba. Inzego zo hasi niba zinaniranye inzego z'umurenge niba mu kagari byanze mu murenge bimeze bite. Niba mu murenge byanze mu karere bimeze bite. Niba mu karere byanze ku ntara bimeze bite. Nuko government ishinzwe ibyo byose. Nibyo ngibyo ariko abaturage bagerageze batanga amakuru ntiyagira umuntu uzongera guhoterwa ngo abyemere. Yaba ari abagabo bari gukubita abagore babo yaba ari abagore bakubita abagabo yaba ari inzego zibanze zikubita abaturage baremewe gukubitwa ntibibaho yes nawe ni inka nizigeze kubitwa ngo nuko tunabisoje kandi ok reka rero dusubiza nga BTN Morning Live uyu munsi ni kwa gatanu tariki 15 yewe Latifana Karera tuzagaruka kwa mbere muri Morning Live ariko Karera we komeza turaza gusubira ku makuru mu isaha ya saa sita amakuru yo mu Rwanda ndetse no hanze amenshi aza kwibanda ku ndwara ya COVID ngira ngo nejo muri siporo muzabyuka muduha amakuru ku ntebe meze siporo bayibandetse Baba okay. Kuri okay. Sinzi yo biva niyo bijya. Warabyibagiwe. Bako bavuga nabi. Okay, reka rero tubashimire abo twabanye mu kino kiganiro kandi nabo twabonye kuva kwa mbere kujya kuri musiko gatanu turabashimiye cyane muraba agaciro nyabuna. Cyumweru cyose kabisa. Bagume mu rugo. Bagiye batanga ibitekerezo mu megano byose twagiye tugira kuva kwa mbere kugeza uyu munsi turabashimiye cyane. Ikindi nimwe tubereyeho niyo mpamvu dukeneye ubufatanye bwanyu. Mu gutanga amakuru. Okay. Reka rero tubifurize kugira ibihe byiza mukomeza kugubwa neza n'ibiganiro bya BTN TV tubategurira haba kuri Star Times ndetse na Canal Plus. Mugire ibihe byiza. Ciao ciao.